10,000 by'ikisi chérie? Sinatanze mituweli. Mbega zezenge wanjye we! Ikisi kuri kundeba ikijisho? Yewe, reka mpamagare so abe ari we umitiki, kuko n'ubundi n'inda ntwite niwe wayinteye. Uvuze ngo iki, mada? Cya gihe wagiye uvuga yuko ugiye gukora kandi ugiye gukora ubusa, nibwo inda nayitwaye. Rererererererere, nuko uragenda ukamanikira papa. Umunsi umwe nzagukorera, chérie wanjye, masike, nanjye nzajya ngenda nambaye gutya masike mu muhanda, abantu bose bambonye bagira ubwoba bihishe. Dukomeze twibanire muri paradiso. Ese? Umeze ute? Umeze neza. Icara gakeya itaguduka umugongo. Shyira ino sakoshi yimfashe. Nawe chérie, urarizwa n'iki maso y'inyana? Ndazigera ntera amarira. Byihorere, ibintu byabaye noneho, ibintu byambayeho ni agahomamunwa. Nasa ni ibiki? Chérie, mbikubwiye umutima wawe wava mu gitereko ukagwa hasi, kuwutora hasi uwusubiza mu gitereko byazakugora. Yego ko mugore w'umusizi wa nziza n'uje none akaba nzaniye ibibazo roho yanjye itabasha kwikorera ndote. Iryo shano nirihunzaniye, mada? Ishyano ni irihe se, mugabo mwiza, ko ari wowe ushyanuka mu byo utazi? Ubundi iyo unega amatwi sinakabaye narangije kugusobanurira igisubizo muganga yampaye. Yo ngo nsobanurira, mubyeyi ucisha make kurusha abandi bose nabonye mu rwatubyaye. Nyine chérie, nageze kwa muganga bansangamo isukari nyinshi mu mubiri, bahita bampa transfert yo kujya i Kanombe. Yo, ko bikomeye! Birakomeye nyine. None se chérie, ubwo ntugiye kunsaba amafaranga yo kuzaterereza iyo sukari bazakuvanamo i Kanombe? Ariko wa kigabo warasaze, ibyo navuze na n'ubu ntabwo urabisobanukirwa kweri? Ntabisobanukiwe. None se chérie, uyobewe ko dusigaranye irobo imwe y'isukari? None ndakubwira ukanganurira iyo mirobo ngo. None se chérie, ngo chérie, ubwo mboye iki? Oh, Mumu, not too much. Hmm? Kuko urareba ukabona narabaye ingoma y'abaporoso. Nguhoye iki? Hmm. Nguhoye uburindima bwawe. Nope. None se ndakubwira yuko bansanzemo isukari ukabigira urwenya? Yewe, ntaho nzongera kugura isukari, ubwo igice kimwe ni umwana, ikindi ni isukari. None se chérie, ko wavuze yuko bagusanzemo isukari ikabije, wumvishe ngewe mvuze umunyu ku buryo wangubita urushi rungana gutya? Ariko chérie, uri ikigoryi, uri igicucu. Chérie, koko umugabo wawe ni igicucu? Uri bwoko ki? Ni umugabo wawe mwiza, igishongore mu bishongore, umugabo urusha abandi bose ubwiza ye. Yewe, inamenyerera ku muziro, iyo amenya ko ari uko wari umeze simba naragusanze. Urwatubyaye, urw'igikundiro, uba warasanze ndetse nanjye ndababaye. Ndashaka amafaranga 10,000 byo kujyana kwa muganga i Kanombe. 10,000 by'ikisi chérie? Sinatanze mituweli. Mbega zezenge wanjye we! Ikisi kuri kundeba ikijisho? Yewe, reka mpamagare so abe ari we umitiki, kuko n'ubundi n'inda ntwite niwe wayinteye. Uvuze ngo iki, mada? Cya gihe wagiye uvuga yuko ugiye gukora kandi ugiye gukora ubusa, nibwo inda nayitwaye. Rererererererere, nuko uragenda ukamanikira papa. Oya, papa ntabwo yabingora. Ni byose. Nibyo nyine. Mureke papa, nanjye nzabimwishyura uretse. Ngo iki? None. Ego ko ubwo sinikozeho. Gakore mu kanwa k'impire.